Twongere tubahe ikaze muri aya makuru. Paul, reka duhere ku nkuru ijyanye n'ubukangurambaga mu gukomeza kurwanya icyorezo cya COVID-19. Nibyo Gloria. Hanyuma rero Imbuto Foundation yashyikirije ikigo cy'ubuzima RBC ibikoresho yageneye abajyanama b'ubuzima ngo bibafashe mu kazi k'ubukangurambaga mu kwirinda ndetse no gukumira icyorezo cya COVID-19. Ibindi kuri iyi nkuru turabyizwa na Bosco Kwizera afatanyije na Byron Ndayambashe. Abajyana b'ubuzima Kanakuze Mesiana na Semana Jumapili wa mujyi wa Kigali bemeza ko bagira uruhare mu kangurira abaturage kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Kuko mbere y'uko uwo ari we wese abona amakuru ni twebwe tuba twayatanze. Icyo kintu rero kikanshimisha kubera yuko mbikora nishimye kandi nkabikorana umutima mwiza. Kandi umuturage bakaba banatwumva inama tubaha bakazikurikiza. Nuko abantu bahugurwa kenshi cyane ko umuntu atazi neje uko bizaba bimeze ikindi wenda bakatwongerera n'ibikoresho by'ubwirinzi cyane ko hari ubwo umujyanama w'ubuzima ashobora kwandura muri uko gukurikirana abantu kandi byaranabaye. Ibi binashimangirwa na Mukayiranga Vestine wo mu kigo nderabuzima cya Biryogo kuko bakorana mu buryo bwa hafi. Badufasha rero mu rwego rwo gukora ubukangurambaga mu kwigisha abaturage mu buryo bwo kwirinda COVID, mu kumenya abarwaye bari mu ngo bashobora kuba bafite ibimenyetso bakabaherekeza bakabazana kwa muganga cyangwa se bakabakangurira kujya kwivuza. Kubera uruhare abajyanama b'ubuzima bagira mu gufasha igihugu guhangana na COVID-19, umuryango Imbuto Foundation wabageneye ibikoresho washyikirije ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC. Umuyobozi w'ishami rishinzwe ubukangurambaga no gushaka ibikoresho muri uyu muryango Ingrid Kangwayire avuga ko iki ari igikorwa kigamije kunganira ubwitange abajyanama bagira mu guhangana n'iki cyorezo. Byose bikaba bizagenda bigiye gufasha abajyanama b'ubuzima aribo bari kuri the community level babasha kuba kumenya inkuru, gufasha abaturage kugira ngo babashe kwirinda COVID n'ibindi byose kandi basanzwe banakora mu kazi kabo gasanzwe nk'abajyanama b'ubuzima. Ushinzwe serivisi y'ubuvuzi muri RBC Dr. Gatare Swipe avuga ko usibye ibikoresho bahawe n'umuryango Imbuto Foundation ngo uyu muryango ubafasha muri byinshi. Baherutse no kuduhereza mashini ikoreshwa mu gupima COVID-19. Uyu munsi ikaba yaradufashije mu gupima abaturage hirya no hino mu gihugu. Ibi rero byose ni ubufatanye twishimira. Ibikoresho bahawe n'umuryango Imbuto Foundation bigizwe n'udupfukamunwa 133,500, udukoresho dupima umuriro tugera ku 2,200, umuti usukura intoki ducupa 2,910 ndetse na telefoni 206 zigendanwa zizifashishwa mu gutanga amakuru kuri COVID-19. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Gloria, njyana tuve mu mujyi wa Kigali twerekeze mu karere ka Musanze. Tujye mu karere ka Musanze aho ababyeyi bo muri aka karere bo bishimira ko batakigorwa no kubona uburezi bwiza bw'abana babo, cyane ko muri aka karere hamaze kugera ibigo by'amashuri biri ku rwego mpuzamahanga. Mbarushimana Pio yafatanyije na Ndikumana Joseph. Mu mujyi wa Musanze uyu munsi umubyeyi ufite umwana utangira amashuri y'inshuke ndetse n'abanza nta mihangayiko yo kubunza imitima yibaza ishuri hazamuherezamo. Bitandukanye no mu myaka itambutse aho ababyeyi benshi bajyanaga abana babo kujya kwiga hanze y'u Rwanda, abatambutse umupaka berekezaga i Kigali. Magingo aya hirya no hino muri uyu mujyi hari ibigo binyuranye by'amashuri yigenga bitanga uburezi bwishimirwa n'ababyeyi baharerera. Gusa twabonaga abana nyine batsinda, ariko ku rwego rw'igihugu ni ibintu natwe byadutunguye. Tubona ko kuko muri iki kigo abantu bashobora kuhabona kuhakura umusaruro ufatika. Tubona amashuri ari prive menshi y'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga. Kibi igisubizo rero kuri twebwe ababyeyi, turaruhuka kujya hanze ukumva uri hano umwana ari kure ntuzi uburere bwe cyangwa kujya i Kigali bikanaduhenda cyane. Ntabwo bikiri ngombwa gufata umwana ngo umujyane muri ibyo bihugu by'abaturanyi, ahubwo twe ubwacu mu gihugu cyacu turihagije, tumaze kubona ko duhagaze neza muri rwa rurimi rw'Icyongereza, muri za ndimi zose, Igifaransa n'Ikinyarwanda kidasigaye, abana hanini nabwo nitwe batwigisha. Imyigishirize ababyeyi bishimira n'abana ubwabo barayibona. Mbere na mbere ndi kwitegura ikizamini cya Leta, nkurikira neza ibyo mwarimu anyigisha kandi nkanasubiramo ibyo nize. Abarimu baragerageza kudufasha aho tutumva neza, turakora imyitozo myinshi kuko turi abakandida b'ikizamini cya Leta kandi ntabwo bakiduteye. Mfite icyizere, ntabwo ndi kwicanga tutsatu, ntabwo uzatsirwa kuko bigende n'ukuntu turi gukora cyane, ntabwo twashobora kugira icyizere gikeya. Bashima imari mu burezi, bahamya ko batangiza amashuri
atari inyungu nyinshi bari bakurikiye, ahubwo ngo byari gufasha ababyeyi kubona amashuri meza hafi. Kwinjira rero muri iyi gahunda kugira ngo tugire uruhare mu kubaka igihugu nk'uko n'abandi bagira uruhare mu yindi mishinga yindi, twe twahisemo uburezi turabukunda kandi natwe uko tumeze ukuntu uko twarezwe. Wakwambuka n'uwo mpaka ugiye kureba ayo mashuri barimo kwigamo ugasanga n'ubundi ntago biri kunyura neza, ugasanga amashuri y'i Kigali nanone ntago ashobora kwakira abana bavuye mu ntara bose. Ikintu kimwe mu bintu byatumye dutangira ishuri ahangaha muri Musanze, ntago twabitangiye ari nka business ubushoramari wenda byo kuvuga ngo turashaka amafaranga, twatangiye ishuri dushaka kugira ngo twigishe abana bacu. Mu karere ka Musanze habarirwa ibigo by'amashuri byigenga 50 ubariyemo n'ayisumbuye, aho hose higabana baringa 11,000. Imwe mu ntego za guverinoma y'u Rwanda ni ugutanga uburezi bufite ireme kandi bugera kuri bose, no kurushaho kwihutisha iterambere ry'ubukungu bushingiye ku bumenyi. Kuri ubu ngubu abatuye mu karere ka Musanze bishimira ko hamaze kugera ibigo byo ku rwego rwo hejuru byunganira ibisanzwe bya leta bitanga kuko ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga, bakaba batashyijya gushakira ubumenyi hirya no hino mu gihugu kure haba mu mujyi wa Kigali ndetse no hanze y'u Rwanda. Marushima na pyo televiziyo Rwanda mu karere ka Musanze. Paul, turacyari mu karere ka Musanze ariko noreka tuve mu burezi tujye mu mutekano. Nibyo Gloria, ku munsi wejo hazaba ari kwa gatanu, abofisiye bakuru 47 bo mu ngabo ndetse na polisi by'u Rwanda bazasoza amasomo mu ishuri rikuru rya gisirikare Rwanda Defense Force Command and Staff College kaba riherereye mu karere ka Musanze. Mu rwego rwo kumenya byinshi kuri iri shuri ryatangiye muri 2012, mugenzi wacu Jean Pierre Kagabo uri Musanze yaganiriye na Brigadier General Didas Ndahiro asobanura umusanzu waryo mu kubaka igisirikare cy'umwuga ndetse no guhangana n'ibibazo bishya by'umutekano. Iri shuri ryafunguwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ari nawe mugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda mu 2012. Rikaba ryarafunguwe ari mu mugambi wo kubaka ingabo z'umwuga. Rikaba ubundi mbere y'uko iri shuri ribaho, abantu bakoraga amahugurwa kuri urwo rwego bagombaga kujya hanze y'igihugu. Urumva rero ko icya mbere birahenze, icya kabiri imibare ijyayo ni mike, icya gatatu ibyo bigayo biga bakurikije imiterere y'icyo gihugu cyangwa ibyo twakwita doctrine z'icyo gihugu. Ntabwo rero kubera izo mpamvu byakomeza gutyo. Abandi bemererwa kwiga muri iri shuri amasomo bahabwa na amasomo ari mu zihe nzego, ese ubu umusaruro umaze kugeraho ni uwuhe mu byiciro 8 byose byabanje, dore ko mugiye gutanga impamyabumenyi ku cyiciro cya 9? Dufite programme ebyiri hano zigenda ziba ziriho buri mwaka. Hariho programme ya mbere twita Junior Command and Staff Course igibwamo n'abafite ipeti rya capitaine n'abamajoro. Tukagira Senior Command and Staff Course iyo izasoza amasomo ya ejo iri ku igibwamo n'abafite ipeti rya majoro, lieutenant colonel na colonel. Abamaze kurinyuramo bamaze kuba muri Senior Course bamaze kuba 418. Muri abo 418 harimo 94 bava mu bihugu by'inshuti byo ku mugabane wa Afurika ndetse no hanze yawo. Kuri Junior Command and Staff Course hamaze gusohoka gusoza amasomo 447 bose ari Abanyarwanda bagizwe n'abo mu ngabo z'igihugu n'abapolisi. Ariko no mu bakuru ba Senior Command and Staff Course harimo abapolisi. Muri iki cyiciro tuzasoza ejo harimo abo mu ngabo z'u Rwanda, abofisiye bo mu ngabo bari ku rwego rwa majoro kugeza ku bakoloneli 44 bo mu ngabo z'u Rwanda na 3 bo muri polisi. Umunsi nk'uyu wo gusoza amasomo ku basirikare bakuru biga muri iri shuri ni umunsi uhabwa akahe gaciro mu ngabo z'u Rwanda? Umuturage usanzwe we yawufata nk'umunsi umeze ute? Tujya twumva ngo ahandi ngo barangije amasomo, ese ni impamyabushobozi babahawe, ni diplome runaka, umuntu yabifata ate? Umunsi wo gusoza amasomo ni umunsi w'ibyishimo. Birumvikana ko umwaka bamara hano ubugoye. Imyigishirize ya gisirikare isaba ubwihangane bukomeye, gukoresha umwanya neza kandi ukanatsinda n'amasomo. Ariko noneho ntabwo ari byo gusa,
abiga muri senior command and staff bazasoza amasomo yabo ejo bakora na masters muri security studies. Urumva rero nibyishimo inshuro ebyiri. Ubonye impamya bumenyi y'igisirikare ikwemerera ko ukora akazi ka gisirikare ku rwego rwo hejuru, ariko noneho ufite na masters itangwa na iyo tuyibona ku bufatanye na University y'u Rwanda. Mudufashe kubyumva neza, bivuze ngo umuntu wese mu gisirikare cy'u Rwanda ufite kuva ku ipeti rya kapiteni kugeza kuri colonel agomba guca muri iri shuri, ni ihame n'itegeko? Ni ihame, buri musirikare wese uri kuri urwo rwego akwiye kuba yiga izi kose, kimwe n'uko hari zizibanziriza muri hari uburyo amasomo ya gisirikare apanze ku buryo ukora imwe ikaguhereza indi ikaguhereza indi ikaguhereza indi. Turi mu isi igenda ihinduka cyane, ibibazo by'umutekano byo bigenda bifata indi ntera ndetse n'iterambere ry'igihugu rikagenda rihinduka. Ese iri shuri rihagaze rite mu ruhando mpuzamahanga, ribasha gute guhangana n'ibyo bishya byaduka no gufashaho ku Rwanda kugira ingabo z'umwuga? Biga amasomo ajyanye n'umutekano mu buryo bugari, mu buryo buhuza intambara igamije kurinda igihugu ariko kuyitegura no kuyirwana, ariko bakiga n'umutekano muri rusange n'ibintu byo ari byo byose bishobora guhungabanya umutekano. Mu rwego rwo kugira ngo dukomeze twigishe ibintu bigezweho, iteka duhora tuvugurura imyigishirize n'ibyo twigisha kugira ngo tujyane n'ibihe, tujyane no gutanga ubumenyi bukenewe ku ruhando mpuzamahanga. Iri shuri rifatwa nk'irindi ryo ariryo ryose ryo mu kindi gihugu. Uvuye hano yagenda akajya kwigana n'urangije muri Amerika, n'urangije mu Bushinwa ku rundi rwego rwisumbuyeho, ntabwo yasubiramo ngo bamukoreshe ibizamini ngo barebe ko oya. Urangije hano kuri senior command and staff course yajya muri Defense University ahariho hose. Ni ukuvuga ko rero riri ku rwego rwemewe ku isi. Ni amakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira. Gloria, dukomeje amakuru avugwa mu buzima. Yego, bamwe mu bagize ibyago byo kurwara indwara y'agahinda gakabije baremeza ko ari indwara ivurwa igakira, bityo ko abicyekaho icyo kibazo basaba ubufasha. Fiston Felix Habineza. Mama yakiraga amagambo mabi cyane. Kwangwa no guzwa ku nkeke na nyina umubyara byatumye yumva yiyanze kugeza naho agerageje kwiya ku buzima. Imana ikinga akaboko, ndamara ifunguye ndayinywa yose agacupa kose ndakamara, ndashaka gupfa kuko iri kunyeka ntangira kuruka amaraso. Nubwo yamaze amezi atatu mu bitaro avurwa ibikomere yiteye agerageza kwiyahura, yaje gukira ndetse aza no kuganirizwa akira gahinda gakabije kari karamushegeshe. Ubuvuzi ni nabwo bwafashije abandi nabo bemera ko babanye igihe kinini n'agahinda katumaga bumva bakwiye ku buzima. Uba wumva n'ubuzima wabwanze, udashaka no gutekereza n'ibintu by'iterambere, udashaka no gutekereza ngo ese ejo nzagera he, uya wumva ejo utahafite. Kwikata, kwitwika, abari bwabo bari wishiramo wihereza ubwawe kugira ngo buhure na yadurere y'imindani, maze wenda uba wumva yuko bwaba bari buri hanze ni bwa bwinshi cyane, wenda bwawe ni bwo mwidane utari buze kubigoma. Nibyambayeho mfite inkovu hano, mfite inkovu z'ahantu nitwikaga. Ibitaro by'indwara zo mu mutwe bya karere Ndera bivuga ko mu myaka itatu ishize byakiriye abagera ku bihumbi bitatu basanganywe indwara y'agahinda gakabije depression. Umuganga muri ibitaro Dr. Policarpe Uwihirwe avuga ko abantu bakwiye guha agaciro indwara ndetse no gutinyuka kuyivuza kuko ikira. Kubona umuntu hari ibintu yakundaga yaretse, ukabona umuntu ari gushaka kumva yiheza kandi utari busanzwe bimuziho, ukabona umuntu ntashaka kuvuga kandi mu by'ukuri nta kidasanzwe cyamubayeho kimubuza kuvuga, bisaba ko umuntu ajya kwa muganga akisuzumisha cyangwa se abantu bamuri hafi bakamugira inama bamushishikariza kujya kwivuza, kubera ko indwara y'agahinda gakabije irimo irazamuka cyane mu bantu. Ubushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'Ubuzima mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani bwerekanye ko mu Rwanda abantu bari ku ijanisha rya 25% bafite imwe mu ndwara zo mu mutwe,
muri bo afite ikibazo cy'agahinda gakabije kagendana n'ibimenyetso byo gushaka kwiyahura no kumva umuntu yarateye agaciro muri we bikaba biri ku kigero cya 11.9% mu banyarwanda bose. Fiston Felix Abineza, Ikigali. Reka dukomeze n'ubundi tukivuga kuri aya makuru, ariko ntujye ku bitekerezo. N'ubundi hari ibitekerezo bitandukanye abantu bagiye batanga kuri iyi nkuru igaruka ku ndwara y'agahinda gakabije. Paul, yego, niba abadukurikiye hari wageze kuri Twitter, Facebook cyangwa se n'izindi mbuga nkoranyambaga za RBA, yasanze ikibazo kigira kiti: mu Rwanda hakomeje kugaragara indwara y'agahinda gakabije ku buryo ibitaro by'indwara zo mu mutwe bya Ndera bivuga ko mu myaka itatu ishize byakiriye abantu bagera ku 300,000 bari bayirwaye. Se mubona ikibazo kiriho giterwa n'iki, n'iki cyakorwa ngo gikemuke? Reka tujye ku bitekerezo byanyu. Ibitekerezo byanyu turabihera ku cy'uwitwa Willy Nsabiyumva. Willy Nsabiyumva, iki mubona hano cyari igitekerezo cyari ku mbuga nkoranyambaga cya RBA. Nsabiyumva ati: mu buzima twese duhura n'ibikomere cyangwa kubabara. Ikibazo benshi bagira ntibamenya uko babigenza kugira ngo igikomere bagize gikire. Aho niho ikibazo kiri. Ugasanga umuntu abana n'ibikomere amaranye imyaka 5 cyangwa 10, nta kuntu depression itaza rwose. Igitekerezo dukomerejeho ni cya Kamanzi Jean Bosco. Kamanzi Jean Bosco nawe watanze igitekerezo cye kuri iyi ngingo. Yagize ati: zimwe mu mpamvu nsanga zishingiye ku mibereho ya buri munsi yuje umuhangayiko ndetse no kutabona umwanya wo gusabana no kuganira hagati y'ababana mu muryango. Hakenewe ko abantu mu byiciro bitandukanye bamenya uko indwara ifata, uko yakwirindwa, uko yavurwa ndetse naho yavurirwa. Leonce Neymar Twizere nawe hari mu batanze ibitekerezo bye kuri ingingo. Aho yagize ati: mbona ikibazo cy'indwara y'agahinda gakabije akenshi giterwa n'imiryango igaragaramo amakimbirane, bigaterwa n'uko hari abajya gushinga urugo, hari igihe bahubuka umuntu akabana n'undi amukurikiye amafaranga batarashyize imbere urukundo. Igisubizo rero ni ukwirinda intonganya mu miryango. Witwa Leo Hogla yagize ati: ubukene bukabije, ushomeri bw'igihe kirekire, guhura na situation zitunguranye kandi zigoye kuzakira, ibyo nibyo bibitera. Abantu benshi barimo abakonvoyeri bakuwe mu kazi, abacuruzaga ibintu binyuranye nka caguwa babura akazi, abasenyewe nta bushobozi bafite, ibyo bintu byasaza abantu. Reka dusoreze ku gitekerezo cya Nzeyimana Théogène. Ibitekerezo byanyu byari byinshi, tunabashimira cyane. Ati: ikibazo gifite aho gihuriye n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, hakiyongeraho ibibazo by'imibanire mu miryango ndetse no kudakurikirana abantu bafite ibibazo byihariye bifatwa nk'ubwitonzi, ubusazi cyangwa kunanirana. Kandi burya abegereye abafite ibibazo baba bafite uruhare mu burwayi bwabo. Gloria, ngibyo ibitekerezo bya bamwe mu badukurikira batanze banyuze kuri Twitter na Facebook. Ngira ngo dukomereze no mu yandi makuru. Dukomeje n'andi makuru. Bamwe mu bakoresha moto zikoresha umuriro w'amashanyarazi barasaba ko hakongerwa aho zishyirwa mu muriro mu rwego rwo kuborohereza gukora neza. Inkuru tubaza Mbabazi Dorothy. Kuva mu kwezi kwa munani k'umwaka ushize nibwo mu Rwanda hatangiye gukoreshwa moto zikoresha umuriro w'amashanyarazi mu mwanya wa lisansi. Bamwe mu bakoresha izi moto bahamya ko zifite inyungu ugereranije n'izo bari basanganywe. Ubu uyu mwanya ri batiri imwe ni amafaranga 900, urumva deja amaze kuvaho 200 kuri litiro lisansi na batiri imwe. Amafaranga 900 ushobora kugenda ibirometero bingana na ya litiro lisansi cyangwa binarenza, kuko iri hagati ya 60 na 70 hakuramo amafaranga atajya hasi 500. Icyifuzo cyo kubona amastasiyo ya batire arenze 3 ari gukoreshwa muri uyu mujyi wa Kigali. Mu rwego rwo gufasha abatwara abagenzi kuri moto kubona izi moto ku bwinshi, ikigo Rwanda Electric Mobility ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu cyita ku bidukikije REMA barimo guhindura moto zari zisanzwe zikoresha moteri zigakoresha umuriro w'amashanyarazi.
Umuyobozi wa Rwanda Electric Mobility Donald Kabanda Rukotana asobanura ko hari inkunga izabafasha muri iyi gahunda. Hari abaterankunga bashobora kuza bagatera inkunga abamotari kuko sitwe batera inkunga. Ibyacu rero dushyiramo biba biri hagati y'amadolari 700 n'amadolari 800. Ayo niyo mafaranga umumotari cyangwa undi wese, kuko iyo tuvuze umumotari tuba tuvuze abamotari bagera kuri 46,000. Umuyobozi w'impuzamashyirahamwe y'abamotari mu Rwanda Daniel Ngarambe avuga ko nk'abamotari bishimiye izi mpinduka, ariko agasaba ko hagomba kurebwa icyakorohereza impande zombi. Kuba izi moto zigiyeho ziri mu buryo bwa gitoronike biratuma mu by'ukuri turengera ibidukikije. Agumya dufatikanye turebe kidashobora guhenda umumotari, kuko n'ubundi yarasanzwe atwara, yarasanzwe afite moto. Mu kuhindura ntabwo tugomba no kumuteza igihombo, ahubwo akwiye kubaho ko habaho guhindura yinjira no mu nyungu. Minisitiri w'ibidukikije Dr. Mujawamariya Jean d'Arc avuga ko uyu mushinga wo guhindura moto ndetse n'imodoka ugamije kugabanya imyuka ihumanya ikirere. Ni umushinga wo gushyira mu bikorwa ibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yemereye Abanyarwanda. Mu byo tuzafatanya n'abikorera n'ishyirahamwe ry'abamotari mu Rwanda ni uko sitasiyo aho abantu bongera umuriro muri bateri zabo cyangwa charging stations zigomba kwiyongera. Ubu ni eshatu ariko zigomba kwiyongera kugira ngo aho umuntu ageze ashobore gucajinga batiriye. Mu Rwanda habarurwa moto 46,000 zitwara abagenzi. Uyu mushinga uzahera kuri moto 26,000 bikorera mu mujyi wa Kigali. Mbabazi Dorothy, i Kigali. Reka dukomeze n'andi makuru ariko noneho tujya mu bijyanye n'uburobyi. Pole ujyanye n'uburobyi. Abarobyi rero ndetse n'abacuruzi b'isambaza zo mu kiyaga cya Kivu baravuga ko akazi kabo kagenda gapfa kubera ko umusaruro w'isambaza zo muri iki kiyaga ugenda urushaho kugabanuka. Impamvu bashyira mu majwi ngo ni kuba iki kiyaga kuva bavuka basanze kiroga nta murama w'isambaza wongerwamo, bagakeka ko zaba zirimo gushiramo. Gatete Eric Rafiki n'ibindi kuri iyi nkuru. Ikibazo cy'umusaruro w'isambaza mu kiyaga cya Kivu haba Nyamasheke ni Rusizi, abakivuga bose muri buri rwego w'abarobyi, abacuruzi bazo ndetse n'abazihahira kuzirya batanga impamvu nyinshi zijyana na buri wese ukabitekereza. Gusa icyo bahurizaho ni uko zabuze ibintu bituma na duke tubonetse turya umugabo tugasiba undi. Nk'ubu urabona ko rwose shashwara zambaye ubusa. Ubu ni utu ngo tubona tunyanyagiyeho ni utwo bagiye gutoragura mu mihaga n'imihaga. Muri make nge mbona umusaruro waragabanutse cyane bitewe n'uko hari umurama waba nkaho uri kurangira mu mazi. Muri aka gace nk'uko bivuga ubwato buratsitse, murimi rwa bivuze ko budakora. Ku bwabo bemeza ko amakipe asaga 20 yarobaga ubu yahagaze. Baragaruka no kubyo babona nk'impamvu y'iribura ry'isambaza. Bafata urusambaza rutari rwarenze ibyumweru bibiri ruvutse. Ni ukuvanga nabo rabu aho ngaho ikwiye kurebamo mbere babipimishaga ikaramu. None ubu ngubu ntago bakibipima ni ukwirobera ibyo bibona. Abaturage barasobanura agahinda kabo nyuma yo kuzibura n'ibyifuzo bafite ngo babone kuzirya. Depasi ikoresha kuyigiza ihwanye n'ibihumbi 770 kareba igasanga yishe ikiro kimwe cyangwa ibiro bibiri igahitamo gufunga. Rero ngewe wenda muzo ndeba mpereye no kuyanje hano kwimurwa twa dufite ikipe zigeze muri 7 ariko nta kipe nimwe igihari. Kimwe n'abarobyi kandi izi mpamvu bavuga zishye inyuma y'ibura ry'umusaruro w'isambaza inyinshi banazihuza n'umuyobozi w'impuzamashyirahamwe y'abarobyi mu karere ka Rusizi Jean Claude Nzeyimana. Nawe ubona ko isambaza ziri gushira muri iki kiyaga cya Kivu akabona byakemurwa no kubona umurama, kuko imyaka isaze 60 hari ubwo nyamara nta zindi zongerwamo. Nta bundi buryo bundi buhari ziyongeraho cyangwa se ngo haterwemo izindi. Turaroba gusa ariko nta zindi ziterwamo. Hakaniyongeramo rero n'uburyo bumwe na bumwe nabwo bukoreshwa bwa barushimusi ubona bangiza nyine uwo musaruro. Umuyobozi mu ishami ry'ubworozi muri RAB ushinzwe ibijyanye n'ubworozi bwo mu mazi n'uburobyi Uwizeyimana Cecile avuga ko igikwiye cyane aho umuti wakongera umusaruro w'isambaza mu kiyaga cya Kivu ari ukugabanya kuri ubu twana tw'isambaza. Umuntu wamenyereye gusarura atabirye burya biba bigoye kuvuga ngo agiye gufata amafaranga ajya kuyashora aho azasabwa kugura imbuto, azasabwa kugura ibiryo, azasabwa gukurikirana, gufata risike mbese y'umworozi afata. Kuri bo ni ikintu batumva ariko gukomeza kwigisha. Umusaruro uri konsta mu gihe abarobyi baramutse bakurikije ingamba ziriho za leta zo gukoresha imitego ivangura ikaroba isambaza zikoze gusa intara zigasigara mu mazi zikaba.
bakabasha kororoka. Isambaza zikirwa mu kiyaga cya Kivu kugeza ubu ni zashyizwemo mu mwaka w'1958 zo mu bwoko bwa Riminotrisa Miodon zivanywe mu kiyaga cya Tanganyika. Gusa kuva ku mwaduko w'icyorezo COVID-19 umusaruro wazo watangiye kubiyanga ku buryo biri gutuma benshi bakuraga amaramuko muri uyu mwuga w'uburobyi bw'isambaza mu kiyaga cya Kivu babura amajyo. Gatete Eric Rafiki, Irusizi na Nyamasheke. Aze nanone makuru ya televiziyo Rwanda dukomereje mu burasirazuba mu karere ka Ngoma Gloria. Nibyo, muri aka karere ka Ngoma rero abajyanama b'abahinzi 70 bamaze gushyikirizwa amagare. Abajyanama baravuga ko aje kubafasha gusohoza inshingano zabo zirimo gufasha abahinzi kongera umusaruro. Akimana Latifa. Aba bajyanama b'ubuhinzi baturutse mu mirenge inyuranye y'akarere ka Ngoma bakaba bahawe amagare. Iri gare rije kumfasha kugera ku bahinzi nshinzwe ku buryo bunyoroheye, kuko ubundi najyaga ngendagenda rimwe na rimwe nkanakirirwa, ariko ubu rizamfasha cyane. Hari n'inama dukunze gukora nk'abajyanama b'ubuhinzi ku mirenge, ku karere, rizajya rimfasha gukora izo ngendo ku buryo bunyoroheye. Ubundi imbogamizi najyaga ngira mu buhinzi bwanjye kugera ku murima wanjye hagerayo nkererewe kubera ko ntari mfite ikimfasha muri urwo rugendo. Kuba wenda niba mfite ifumbire iyo ngeza kuri uwo murima nkarinda gushaka abakozi ariko mbonye igare byibura nzajya mpekaho ya fumbire kugira ngo ngeze ku murima. Ikindi bigiye kumfasha ni uko nzajya ngera ku bahinzi banjye ntabike kandi nkagerayo kare. Mu karere ka Ngoma habarurwa abajyanama 173 bangana n'imidugudu igize aka karere. Ubuyobozi bw'aka karere ni ku nshuro ya kabiri butanze amagare ku bajyanama, ngo ni gahunda kandi izajya itegurwa buri mwaka yo gutanga agahimbazamusyi kuri aba bajyanama b'ubuhinzi. Hari aho bimugora kugera cyangwa se ntahagere nk'uko bikwiye. Akarere kacu karagendeka, nta misozi ihari. Kuba afite igare rero bimufasha kuba yatembera aho agera hose agatanga amasomo. Ikindi ni abajyanama b'ubuhinzi ariko ni n'abahinzi nabo. Kuba yafata umusaruro yabonye akawuheka ku igare akawugeza aho mu ikusanyirizo aho riri aho ngaho mu mudugudu na byo bizamworohera, bityo rero turabibonamo igisubizo mu iterambere ry'ubuhinzi. Amagare yahawe aba bajyanama b'ubuhinzi akaba afite agaciro ka miliyoni 7.5. Akimana Latifa, Televiziyo Rwanda mu karere ka Ngoma. Tujye mu makuru ajyanye n'ibikorwa remezo. Nibyo Gloria, uyu mwaka w'ingengo y'imari wa 2021 biteganyijwe kuzasozwa ku itariki ya 30 z'uku kwezi, ukazasiga hakozwe ibirometero bisaga 20 bya kaburimbo mu turere twa Musanze ndetse na Nyagatare. Jean-Claude Mutuyezu arakomeza n'ibindi kuri iyi nkuru. Akarere ka Nyagatare ni kamwe mu twashyizwe mu mijyi yunganira Kigali, kimwe n'indi mijyi kuva muri 2016. Uyu mujyi utuwe n'abasaga 65,000 watangiye gushyirwamo imihanda ya kaburimbo. Icyiciro cya mbere cyari ibirometero 3.9 cyamaze kurangira, mu gihe ibindi birometero 14.2 bigeze ku gipimo cya 98% bikorwa. Akanyamuneza ni kose kubishimira iterambere ry'imihanda yakozwe muri uyu mujyi, nubwo hari indi mihanda itarakorwa kugeza ubu. Nakuze ndaba ari ishyamba hose ari ishyamba, urabona ni umujyi nawe nk'aho bwanyu mwazengurutse mubona ari igitangaza. Ntabwo nava mu rugo ko nubundi ahandi najya gukorera n'aterambere nahabona nk'ibyo nawe muri iyo Nyagatare wacu. Ndi turuka hari uzamu kugera kuri kampisi ntabwo harakorwa, na n'ubu nyine haracyagaragaza ikibazo cy'ubwambuzi kiracyagaragara. Agera kuri miliyari 12 n'ibice 2 niyo yamaze gukoreshwa mu gutunganya imihanda ya kaburimbo na ruhurura mu mujyi wa Nyagatare. Umuyobozi w'aka karere Mushabe David avuga ko gutunganya uyu mujyi bikomeza no mu ngengo y'imari izatangira mu kwezi kwa 7. Abantu bagenda bagirira icyizere umujyi wacu, barigenda bazamo kuko barahabona umutekano, barahabona ubuzima, kandi abo ni abantu bari muri kategori yo gukora, bari muri kategori yo kwishyura imisoro. So hari inyungu nyinshi. Ikorwa ry'imihanda ya kaburimbo na za ruhurura mu mijyi yunganira mu mujyi wa Kigali iri no mu duce tugize umujyi wa Musanze. Abanyamusanze basobanura ko imihanda, ibiraro, ruhurura zatunganyijwe byose ko byahinduye isura y'uyu mujyi. Tuvuga nk'umuntu yavaga mu mujyi wenda hano hari ibiziba ntabashe kugenda kuri moto cyangwa ku kagare, ariko umuntu azajya abona ibintu afite ibintu yabihashye, igare ribitware, moto mugezi we, urumva ni byiza cyane. Ibirometero 4.5 bya kaburimbo
na metero 900 za ruhurura nibyo byatunganijwe aho mu gihe ibigikorwa biri ku gipimo cya 94%. Umuyobozi w'akarere ka Musanze n'ubumunemyi Janine avuga ko ari ikizere ko imirimo isigaye izarangira muri uku kwezi, ibi bikorwa bikazasiguye umujyi urushijeho kwishimirwa n'abawugenda cyangwa abawutuye. Hahandi tuba twageneye imiturire, ni ngombwa rero ko imiturire niza abantu batangira kwatura basange hateguye neza ku buryo kakajagari usanga hamwe na hamwe mu mujyi tugakumira kugira ngo bitazatugora nyuma. Kuva muri 2016 guhatangiraga umushinga wo gutunganya imijyi itandatu yunganira Kigali, hakozwe imihanda ya kaburimbo ireshya n'ibirometero 71 n'ibice 9 n'ibirometero 25 n'ibice 3 za ruhurura, bikaba bigomba gutwara miliyari 100 z'amanyarwanda kugera tariki ya 30 z'uku kwezi yatanzwe na banki y'isi na guverinoma y'u Rwanda. Jean-Claude Mutuyezu mu karere ka Nyagatare. Televiziyo y'u Rwanda ikomeje gukurikira. Reka twerekeze mu makuru ajyanye na sport. Na siporo, aho urwego rw'abikorera rugaragaza ko imikino ikozwe neza yabyazwa inyungu ku buryo abikorera bashobora gushoramo amafaranga ndetse akaba yanakunguka. Faraji Nitegeka arakomeza n'ibindi. Birasanzwe ko imikino ijyana n'ibikorwa bibyara inyungu, haba ku bayikora cyangwa ababigiramo uruhare bose ngo imikino ibeho. Abasesenguzi ku by'imikino n'ibikorwa bishobora kuyibyaza inyungu basanga hakiri urugendo rurerure kugira ngo bishoboke mu rwa Gasabo nk'uko bigenda ahandi. Ndagano Farajallah uhagarariye ibikorwa bya Azam mu Rwanda asanga hakiri imbogamizi zituma imikino itabyazwa inyungu, ku buryo n'abashoramari bagifite ikibazo cyo gushoramo imari yabo bitewe ahanini n'abayobora imiryango y'imikino bataramenya kugeza magingo aya igikenewe mu gihe politiki y'imikino mu Rwanda ishingiye ahanini mu kuyiteza imbere. Politiki ya siporo mu Rwanda uko ikozwe birahagije ko yorohereza abari muri siporo kuyibyaza umusaruro mu buryo bo bashaka, ariko noneho abo bayirimo banyiri ubwite nibo badashobora kwambika iyo siporo cyangwa se iyo produit ngo bayihe ishusho ikurura uwo ari wese wakwifuza gushoramo imari. Ibyo ubwabyo ntibihagije. Ubu ngubu umuntu ushaka gushoramo imari akeneye kumenya ngo kuba bikundwa nanjye ndabizi, ariko jyewe business yanjye ninza gushoramo ndungukira hehe? Biracyari ikibazo kugira ngo twattracting aba sponsors. So kuri twebwe nicyo bivuze ni visibility, ni gukundisha umukino, ariko no kwerekana abandi bantu bataraza muri sport ko bishoboka ko ushobora gukoresha sport ukazamura ubushobozi bwa business yawe. Kuri ibi byose Ndagano Farajallah aboneraho no gutanga inama ku cyakorwa kugira ngo imikino itere imbere ku buryo ubwayo yakwikururira abashoramari. Ntabwo nkuye kuba nyobora federation cyangwa equipe kubera ko gusa nayikuriyemo cyangwa se ababyeyi banjye bayikuriyemo, ariko ntafite ububasha bwo gukora ibyo ngibyo. Ahubwo hajyaho abantu bazi ibyo bakora, bazi ubuyobozi bwari bwo, bazi no gushaka ayo masoko no kuyashyira mu bikorwa. Ibyo nibaza ko byafasha, kuko iyo dufatiye ku ngero z'abateye imbere kuturusha muri izo siporo na business yaba muri Afurika no mu Buraya, usanga ko mu by'ukuri ushobora kuba uyobora siporo cyangwa se ekipe utanayifana ari kuri muri management yayo, kubera ko icyo bagushakamo ni iyo nyungu yo kugira ngo uzane abo bashorama. Uretse kuba ari mu mikino ku buryo butaziguye, abacuruzi byifashishwa mu mikino basanga imikino itabayeho cyangwa ngo ikorwe neza byabatera igihombo, bityo bagashishikariza ba nyiri imikino kuyimenyekanisha. Nk'uko umucuruzi yamamaza ibintu bye ngo kuko hari ubwo usanga habaho n'imikino itazwi. Njye numva ko bigendanye na publicity ari ikintu cyiza muri rusange, nanabikangurira n'abagenzi banjye muri rusange ko ni ikintu cyiza, bituma bikujyana muri wa murongo wo gukora kuko ikintu gikunze kandi ugakangurira nabo mukorana bakumva ko ibyo ukora bikunze kandi bakabona ko bishyizemo ingufu. Impamvu rero dushishikariza abantu bose kugumya gukora siporo cyane cyane imbere n'ubuzima, ariko noneho muri rusange bifite n'icyo biteza imbere mu bukungu, ari iyo misoro igaboneka ibintu byose bikagenda neza. Umuyobozi wungirije wa Rayon Sport Kayisire Jacques agaragaza izindi mpungenge zituma abamenyekanisha ibikorwa byabo rimwe na rimwe bifata kugeza n'ubwo banabivuyemo. Agatanga urugero nka siporo y'amagare idasaba ko umuntu agura itike ngo ajye kuyireba, ariko ikaba ishobora kwiyamamaza y'ubwayo. Izo siporo zifite uwo mwimerere, hari igihe usanga iryo menyekanisha, iryo gushaka abafatanyabikorwa wenda nta expertise ihari bikagorana. Ariko navuga yuko bigenda biza buhoro buhoro,
niyo mpamvu navuze ko bitari byagera ijana ku ijana, njye mbishyize ku ijanisha nabi nka 60%. Ubuyobozi bw'urwego rw'abikorera mu Rwanda nabwo bugaragaza imbogamizi zituma abikorera badashora imari yabo mu mikino, ariko ngo iki kibazo bagiye kugikosora kuko nabo basanze imikino ari ikindi gicuruzwa. Ni gute twakwicara tukaganirira hamwe ku buryo ya politike iriho ya siporo ishobora gutuma n'umuntu yakwicara akavuga ati naho naha no gushyira amafaranga, kandi birashoboka. Nizera yuko ikikwiye kurebwa no kuvuga ngo habeho ibiganiro bishingiye ku mpande zombi zibihuzamwe abikorera n'abakora siporo, ku buryo buri wese agaragaza ikibazo gituma ibyo yifuza cyangwa se ibyo yakifuje kubona muri siporo bitaboneka. Katubashimire mwese twabanye Gloria Mukamono, nawe mushimire. Mushimire Paul. Yego, tushimire rero n'itsinda rigari ryadufashe kugira ngo abagere 5 kuri 5 mu izina ryabo bose tubabwira tuti Imana ibarinde.